basuza nshuti bakunzi ba Pilot Rwanda aho muherereye ku isoko mbifuriza amahoro n'imigisha mu byo mukora byose nk'ibisanzwe ni Pilot Rwanda aho njye nabagezaho amakuru menshi abagiye atandukanye twihuse cyane amakuru angezeho muri aka kanya nuko tayari ubukwe bwa The Ben na Miss Pamella bugiye kuba noneho ibakaba ari ibintu njye nikuriye ahantu hibanga amakuru angiraho avuga ko tayari bimwe mu byibanze byatangiye gutegurwa kugira ngo hategurwe imwe mu mihango y'ubukwe bwa The Ben ubarizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Miss Uwicyeza Pamella byifashe bite rero reka mbagezeho aya makuru yose uko yakabaye ubusanzwe yitwa Mugisha Benjamin aka Tiger B cyangwa The Ben akaba akundana na Miss Uwicyeza Pamella rero bakaba bagiye kurushinga nyuma y'amezi umunani The Ben yambitse impeta Miss Pamella mu muhango wabereye mu birwa bya Maldives The Ben nyuma yo gutera intambwe nshya imuganisha ku kubana n'umukunzi we Uwicyeza Pamella iyo ntambwe nyine nyuma yuko yemeye kuzamubera umugore nanone Pamella amakuru angira avuga ko ubikigezweho ari ubukwe ndetse no gusezerana biganisha ku kubana amakuru ni kururiye gucece nakuye mu nshuti za hafi za Uwicyeza Pamella nuko ubukwe bwa The Ben na Pamella bwegereje ndetse mu minsi ya vuba imihango yose ijyanye nabyo yamaze gutegurwa ndetse n'imiryango yabo ikaba yarateranye Miss Uwicyeza Pamella umukunzi wa The Ben atuye mu Rwanda ni mu gihe Tiger B watuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse amakuru avuga ko mu gihe cya vuba The Ben azaba ari mu mujyi wa Kigali mu kunoza ibijyanye n'ukwe The Ben yasabye Uwicyeza Pamella kuzamubera umugore ibimaze kumenyerwa nko gutera ivi ku cyumweru tariki ya 17 ukwakira 2021 igikorwa cyabereye mu birwa bya Maldives aho bombi bamaze iminsi baragiye kuruhukira no kurya ubuzima muri 2019 nibwo hatangiye kuvugwa inkuru z'urukundo hagati ya Tiger B na Pamella inkuru y'urukundo rwa The Ben na Miss Pamella ikaba yaratangiye guca amarenga ku wa 9 mutarama 2020 ku isabukuru y'amavuko ya The Ben ubwo Miss Pamella yashyiraga ifoto y'uyu muhanzi kuri Instagram arangije ati umunyamutima mwiza ugira urukundo uruwo kwizerwa ndetse umutima wawe ni munini kukurusha Imana iha umugisha undi mwaka wawe. Aya ni amagambo yavugisha abatari bacyana mu gihugu cy'u Rwanda ndetse amakuru yangeragaho rwose yemezaga ko mu by'ukuri Pamella na Tiger B bari mu rukundo. Kuva ubwo rero nanone ku mbuga nkoranyambaga n'ahandi mu bitangazamakuru hatangiye kuvugwa umubano wihariye hagati y'aba bombi ariko bakanga kugira byinshi babivugaho. Ryatangiye gushimangirwa n'amafoto y'aba bombi yakomeje gusakazwa ku mbuga nkoranyambaga umunsi ku wundi hari n'amakuru avuga ko bakunda gusohokana kenshi icyo gihe nyine kandi muri Kanama 2020 bigeze kujyana ku kiyaga cya Muhazi mbibutse ibyo bintu nabibagejejeho ubwo buri wese nyine yapostingaga ifoto nta n'umwe wapostinze bari kumwe gusa neza neza bahanga twahise tubibona ko bari kumwe dore ko banambarana gukabona kuko bagiye ahantu hamwe ndetse banamara iminsi kuri ikiyaga cya Muhazi mu gushyingo 2020 rero bombi bajyanye muri Tanzania bishimangirwa n'amashusho The Ben yashyize ku rukuta rwe rwa Instagram Uwicyeza Pamella ubwo umukunzi we yizizaga isabukuru y'imyaka 33 y'amavuko ku wa 9 mutarama 2021 yanditse kuri Instagram amugaragariza urukundo yifashisha indirimbo y'uyu muhanzi yitwa Roho yanjye maze ayikurikizaho amagambo yashyizeho agace gato k'iyi ndirimbo aho The Ben abagira ati mikiganza duserukane wowe wahize bose kubona mu marembo nk'iyumanganya ashyiraho andi magambo agira ati n'umutima nk'uwawe ukwiriye isi n'akamenyetso k'umuntu wambaye ikamba ry'ubwami inyuma yagize ati The Ben ndi umufana kuwa 13 mutarama umwaka 2021 nabwo Miss Uwicyeza Pamella yongeye gushimangira urwo kunda Tiger B akoresheje ifoto bafatanye umubiri ku wundi yaje no guteza urundoguro ku bakoresha imbuga nkoranyambaga za hano mu gihugu cy'u Rwanda by'umwihariko Twitter mbibutse ko
uyu The Ben ubwo hama kuri yajyaga hanze yemeza ko agiye gukorana ari mu rukundo n'uyu wikeza Pamella. The Ben yavugaga ko Pamella amufata nka mushikiwe ariko ubu amaranga mutima yaramurenze nta kindi asigaye apostinga usibye umukunzi we Pamella. Ibi byose rero bikaba bikomeje kugenda bingiraho amakuru avuga ko ubukwe tayari bwegereje, The Ben agiye kuza mu mujyi wa Kigali n'inyuma y'igihe kitari gito wari umushuti we bahoranaga bagendanaga akaba ari mediwe yarakoze ubukwe ndetse yaramaze no kwibaruka. Abantu bari babizi rwose ko uko byagenda kose The Ben azakurikiraho, niko bigenze rero. The Ben agiye kurongora umunyarwanda kazi mu gihe media yarongoye umunya Ethiopia kazi. Ibintu byatumye abakobwa abanyarwanda kazi bavuga byinshi. Icyo gihe rero media ise anava mu ndirimbo zisi, dore ko indirimbo za nyuma yaririmbye mu ndirimbo zisi nyine zitari z'Imana cyane z'urukundo, akaba ari indirimbo ebyiri yaririmbiye umukunzi we ari yo My Vow ndetse na Queen of Sheba, indirimbo yashyize hanze ndetse n'amashusho yazo akaba agaragaza uko ubukwe bwa Medi n'umukunzi we Mimi bwagenze. Ibi byose rero bikaba ari bikomeje kugenda bivugwa ku mbuga nkoranyambaga, dore ko uwitwa Medi nawe akomeje kugenda twika umwana we agaragaza ko yishimiye urugo, ibintu bimeze neza aho batuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. The Ben rero nawe nicyo ari gukora kugira ngo atere ikirenge mu cy'inshuti ye umuvandimwe babanye mu Rwanda ndetse bakanajyana muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse bakagaruka mu Rwanda mu bihe bisa nk'ibyegeranye. Wakoze ubukwe rero nawe akaba azakora ubukwe n'umukunzi w'umunyarwanda Kazimizi Uwikeza Pamella, umwe mu bakobwa bateye neza mu gihugu cy'u Rwanda. Reka rero nkomeze kugenda mbashakira amakuru aho ndakomeza kugenda mbakurikiranira iby'ubukwe bwa The Ben ndetse n'umukunzi we Miss Uwikeza Pamella. Mbibutse ko channel ya Indi Pilot Rwanda nk'uko mubibona niba utarakanda subscribe kandi kugira ngo ukomeze ubone amakuru menshi abagiye atandukanye bayibanda ku myidagaduro, imikino ndetse n'andi menshi abagenda avugwa mu gihugu cy'u Rwanda ndetse na diaspora n'andi yose bakomeza kugera cara hirya no hino ku isi bagendanya kugezaho 5/5. Komeza ubane nanjye rero ndabakunda cyane. Brace up, muri abagaciro.